Basoje mwese abakurikiye cyangwa se abazakurikira zino nyigisho ntoya zijyanye n'uko umuntu utangiye kwiga gitari iby'ibanze aheraho ibyangombwa aheraho by'umwihariko nk'abantu benshi bacuranga gitari abenshi muri ibi bice by'iwacu usanga baratangiye hari ibyo batahereyeho hari ibyo batije kubera ko ntabwo twari dufite abantu benshi babikora bityo rero bituma abantu bamwe batangira ugasanga uhereye nko kuri step ya gatatu step ya kane ariko mu byukuri hari umucuranzi wa mbere agomba guhera donc utangira kwiga rero akabiri byo nshaka ko mfata umwanya muto nkabivugaho rero aho nashaka ko duhera ni kuri gitari gitari igizwe n'ibihe bice ese bikora iki igizwe na kino gice kitwa bari akamubona hano ni ko banyuzamo imirya kugira ngo ifate kitwa bridge hano cyangwa se hano ducurangira kitwa neck cyangwa se josi hano hari amatuna murayabona iyi ni ya E B G D A na E hanyuma ututun navuga tuno twuma no du flat donc flat ariko hano muka muri area dufatamo umuntu akubwiye ngo ufate mu gaflet kandi ugufata muri kana nta gufata kuri kano kuma aka kitwa strap niko sentire icamo yishyiramo sentire ikindi cya kabiri igihe cyose uri kwiga gitari cyangwa se uri gucuranga gitari ugomba kuba uri comfortable itakuvunnye itayishyize hano utayiteruye gutya igomba kuba hano gutya iyi forme ya hano gutya igomba kuba irebana na kuno kuguru niyo wazamura ukuguru gutya igomba kuba irimo hano kugira ngo ube uri comfortable rero ngiye guhera ku mazina y'imirya iyo bavuze ngo open string gutya ese umurya wa mbere wa kabiri amazina yabyo rero ndahera kuri uyu mugozi wa mbere uyu mugozi ni E cyangwa se mi uyu mugozi wa kabiri ni B cyangwa se C mu gifaransa uyu mugozi wa gatatu ni G cyangwa se Sol umugozi wa kane ni D cyangwa se Re uyu mugozi wa gatanu ni A cyangwa se La uyu mugozi wa gatandatu ni Mi ubona wa gatandatu n'uwa mbere ni ijwi rimwe gusa bitandukanye mu octave imwe ni ikibesi akandi kari gafite ijwi ryo hejuru tumaze kumenya amazina y'imirya akandi kantu ka kabiri umuntu agomba guhera kuko ibyo dukora byose tubikoresha intoki ni amanimero y'izi ntoki uru rutoki ni nimero ya mbere uru ni nimero ya kabiri uru ni nimero ya gatatu uru ni nimero ya kane kugira ngo aho uzabona hari amanimero bizakorohere kuba wamenya ngo niba tuvuge ari do cyangwa se si bagakubwa ukabona ashushanyijeho imibare ushobora kumenya ngo ni uru rutoki bakoresheje bikoroheye rero ikintu cya mbere nshaka ko duheraho ni gutya ni ubu buryo gutya rero intoki zimeze ushobora gutangira gutya then ukongera ukagaruka Thank you.
kugira ngo intoki zimenyere uko ugenda ubikora gahoro gahoro bigenda bijya no mu bwonko ku buryo noneho usigara ubikora wihuta. Rero ibingibi urangije kubikora nibura ushobora gufata nk'iminsi ibiri ku munsi ukajya ufata iminota icumi ukabinyuramo. Then ikintu cy'ibanze ku mucuranzi wese kuri instrument yose ubucuranga nicyo bita scale. Buri note igira scale yayo. Rero tutatinze tugiye gukora scale ya do cyangwa se si. Hano murabona mfashe do ariko se scale yayo ni gute? Ndahera kuri scale donc irimo imigozi open. Iyi ni rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Ukongera ukagaruka. Noneho ubundi buryo wabikoramo ni gutya. Intoki zama deja uba wahereye kuri bya bindi twavuze, noneho intoki zamaze kumenyera ubwo twatangiye. Uko rero ugenda ubikora gahoro gahoro niko intoki zigenda zibimenyera bikajya mu bwonko ku buryo usigara ubikora wihuta. Iteka ryose uri kwiga maske ugomba gutangira gahoro gahoro. Ukagenda gahoro intoki zikabimenyera bikakujyamo, noneho nyuma ushobora kugenda utangira. Rero dusoreje hano ibyo twigaga ni iby'ibanze kuri gitari, iby'umuntu wese ushaka kwiga gitari agomba guheraho. Ni ukuvuga ngo twize ibice bike bigize gitari, twiga amazina y'imigozi yose uko yakabaye, turangije twiga pozisiyo y'intoki uko ugomba kuzimenyereza kuba zamenyera. Icya kabiri twiga scale, twize scale ya do. Gutya ni do, uje hano ni do dièse, uje hano ni re, uje hano ni re dièse, uje hano ni mi, uje hano ni f, f ushobora no kwibona hano. Rero dusoreje hano tuzakomeza ubutaha, murakoze.